ku nshuro ya mbere kuva yahabwa ku mugaragaro inshingano z'ubuhuzabikorwa bw'urubyiruko rw'abakorerabushake kwa 19 ukwakira 2021 Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ku bufatanye na Polisi y'Igihugu yateguye ibiganiro by'iminsi 5 kubahagarariye urubyiruko ku rwego rw'Igihugu intara n'akarere. Tubibaze Uwimana Emmanuel. Mu ishuri rikuru rya Polisi hano mu karere ka Musanze niho urubyiruko rugera kuri 52 ruteraniye rukaba ruhagarariye abandi ku rwego rw'intara igihugu ndetse na karere bakaba rero bamaze kugezweho na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Bwana Gatabazi Jean Marie Vianney impanuro zigiye zitandukanye tugira ngo Minisitiri atubwire mu magambo makeya impamvu yo guterana kuri urubyiruko n'icyo barutegerejeho. Baje hano kugira ngo tubahugure ariko nabo bazajya guhugura abandi. Aya ni amahugurwa yo kubakira ubushobozi kugira ngo nabo bazajya guhugura abandi hirya no hino mu turere ni ukugira ngo bashyire hamwe ingamba zo kuzana ubukorerabushake mu muco wa Kinyarwanda ku buryo twumva ko uko bagenda bubaka ubukorerabushake mu buzima bwabo nk'urubyiruko bikazakomeza no mu buzima bwabo bamaze gukura ndetse ubukorerabushake bukazazamuka bukaba mu Banyarwanda bose ku buryo mu myaka iri imbere tuzaba dufite abantu baba bakuru n'abatoya baba bize bafite za diplome zihanditse bashobora kuva mu kazi kabo baje mu nshingano cyangwa baje mu biruhuko bakajya kwitangira abaturage. Umuganga akashobora kuba yajya kuvura abaturage b'iwabo ku Centre de Sante ku buntu mbese ibikorwa by'ubukorerabushake ni bya bikorwa umuntu akora atafitemo inyungu atagamije kuzavanamo igihembo ariko igihembo n'inyungu bikajya kuri wa muturage wundi aba yakozeho igikorwa cy'ubukorerabushake. Twabahaye impanuro zinyuranye cyane cyane zirimo kuba intangarugero mu byo bakora gukora cyane kutagamburuzwa n'ibibazo by'ubuzima bagenda bahura nabyo guharanira ko igihugu cyabo kigira umutekano cyane cyane kubera ko abo bakorerabushake bafite uruhare cyane cyane mu gufasha inzego zabo z'umutekano y'abapolisi n'abandi kumenya amakuru yashobora kuba yahungabanya umutekano hirya no hino mu gihugu bityo tukagira igihugu gifite umutekano igihugu gifite amahoro ndetse noneho bifasha n'abaturage gukora imirimo yabo. Turasaba ko barangwa na discipline ku intangarugero bakaba bafite imitekerereze n'imyumvire myiza bakaba bafite ideology y'ubumwe bw'abanyarwanda bakaba umusemburo w'ubumwe kandi ubumwe iyo bwabaye umutekano uraboneka ku buryo burambye. Uru rubyiruko rero muri rusange rw'abakorerabushake hano mu Rwanda bateraniye hano mu ishuri rikuru rya Polisi nabo turi kumwe nabo hano muri aka kanya kugira ngo batugaragarize uburyo bakiriye impanuro za Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu. Twaganijwe kuri Ndi Umunyarwanda ko tugomba kwimana u Rwanda tugomba kwimakaza ubumwe ndetse n'imyitwarire ndetse no guhanga imirimo kugira ngo nk'urubyiruko tube umusemburo w'iterambere. Ntabwo tugomba gutegereza akazi gusa ahubwo tugomba gukoresha ubwenge dufite twize mu mashuri kugira ngo ahubwo tugire ibyo dukora twongere umusaruro w'ubuhinzi twongere umukamo. Ni amahugurwa adufasha kugira ngo twongere twiyungure ubumenyi mu rubyiruko rw'abakorerabushake duhagarariye cyane cyane nkatwe twabaye imbaraga zo kugira ngo duhangane n'icyorezo cya COVID ndetse ni mu bindi bikorwa dukora. Turagira ngo rero izo mbaraga twabonye umusanzu twabonye twongere twiyongeremo imbaraga tubifashijwemo n'igihugu cyacu. Ikindi rero nuko uru rubyiruko muri iminsi 5 ruzaganirizwa n'abayobozi batandukanye ku nzego nkuru z'igihugu cyane cyane harebwa aho igihugu cyavuye aho kigeze ubu ndetse n'icyerekezo cyacyo. Uwimana Emmanuel, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Musanze.